ko nabonye intebe zirizinga pe intebe zirizinga zikagenda zikiyomeka ku gikuta ku rukuta yego no no ese kugira ngo umuntu yicare hariya hejuru ubwo naho ninzira biba byizinganye yego buriya biriya wabonye yo harimo ama escalier ajya ku muntu wese yicara ariko bagiye gukora amasuku kuko zikeneye gukorerwa entretien nziza hari amabuto bakanda za ntebe zikizinga zonyine zikijyana ku rukuta zikaba nk'urukuta zikegerayo zizinga zinza wonye ikintu bimeze hanyuma bigatuma uzajya uhagera ubona araho gusengerwa ufuka musenge no kumanywa nta muntu wari hazajya haza abantu baza no mu minsi y'imibyizi nta n'umuntu wari bafuka imbere y'Imana bagirire neza nta n'umuntu wari umuntu uzajyuza yego uko twifuza tuzatumwishyuza eh oya pasa ntabwo byakunda birashoboka ubwo usobanu wabona aho bashira rega no mu Rwanda hari ibigo bihari bitishyuza imeze neza irimo ibikosho byose bagacumbikamo wambaza uti sibwo muzakuraho umuriro amazi entretien n'ibindi bikosho byose yego icyo twifuza dutekereza nuko twifuza ko uburyo yubatswe nk'ibirahuri byashyizwemo n'abana abana bo shuje ku cyumweru ubwabo eh ni wabashyizemo ibirahuri yo twashyiramo inzu nta kintu kiciriritse dushyiramo iyo nzu oya kubera ko nyiriyo nzu turamuzi eh ntago inzu y'Imana bakisha ibintu by'umwanda na maribuyu abaza maribuyu ahenda ubwo rero twashyizemo amakadere kugira ngo dukore amasuku ubu rero urebye Imana iremye izuba reba ukuntu risa neza iremye ukwezi n'inyenyeri urangije ubaka ibintu by'umwanda bigwa ukavuga ngo ni Imana ukorera kareka ngiye ntago nkorera Imana imeze gutyo mpamvu nabwiye abafundi ngo sinzabona umwanda kuri inzu sinkene kubona ikintu cy'umwanda ni ibintu biri smart byiza gusa bisa neza kuko uzajya ujya ahantu hose ukavuga uti naryamye ahantu heza igitanda cyiza serivisi nziza ubwo niyo nzu tuzubaka izavuga ubutumwa abantu rero bamwe bajya bagira amatsiko yo kuza kureba dusengera bakava mu Burayi bakava muri Amerika bakava ndabafite n'ubu barabizi mfite abavuye muri za Canada abavuye muri Canada twarabagize abavuye muri Amerika abavuye muri Indonesia hari umuntu aba akumbuye gusenga cyane nk'abanyarwanda abarundi abakongomani hari n'abazungu bagiye baza ugasanga ashaka gusenga yaza rero muri konje afashe y'ukwezi agafata mu kimuru kimwe cyo kuza gusenga iwacu bazaga rero kuyo ubona isigaje nk'amafaranga ngaye kugira ngo ibe yuzuye ushobora no kubona umuntu umwe akavuga ati ndumva binkoze ku mutima mu butunzi Imana yampaye reka mbikore birangiye kucyo uruvuze kari cyo mperaho uvuze uti ese abantu ntibashobora kujya baza bitwaje ko iyo nzu nyine ntacyo baka umuntu n'uwari bujye kwishyura handi akavuga ati singi ariko se pastor ubwo umuntu yabwirwa n'iki ibigeragezo bimujeho ariko biri mu bushake bw'Imana n'ibitari mu bushake bw'Imana ibiri mu bushake bw'Imana wabwirwa n'iki ibiri mu bushake bw'Imana n'ibitari mu bushake ubundi Bimugire Yesu Yesu Yesu
ayi agenze hejuru yamaze abantu birabayobera yatashe mu mutima hataha amahoro uwo ni Yesu ayi Marinyota umutima utera imbaraga amubazutse mami wa bami amaza marinyota umutima utera imbaraga amubazutse mami wa bami amaza marinyota umutima utera imbaraga amubazutse mami wa bami amaza marinyota umutima utera imbaraga amubazutse reka mbasuhuze mbashimire inshuti tubana hano umunsi kuwundi aho muherereye ku isi hose nk'ibisanzwe ndagushimiye cyane wowe wakoze subscribe Imana iguhe umugisha nawe utarayikora ntiwibagirwe kuyikora kugira ngo tujye tubana n'amahitamo atari mabi rwose kubana natwe hanyuma reka nkwihanganishe niba uri mu buzima bugoye ushobora kuba urwaye urwaje ibintu bitugoye mu isi biri kugenda birushaho kwiyongera ariko niba bitameze neza wihangane ukomere abanyarwanda n'abarundi twumva ururimi rumwe baravuga ngo buracya bugacyana yandi hanyuma ku bantu bizera ijambo ry'Imana ribivuga neza rikavuga ngo kurira gushobora kurarira umuntu nijoro ariko bugacya mu gitondo impundu zikavuga rero niba bitameze neza n'ukuri wihangane Imana izabigenza neza cyane ku ijambo rya rivuga ko ari data wa twese mwiza uhoraho nkuko mubibona imbere za screen zanyu mu gihe kinini twari tumaze twifuza kongera kubona umushumba Imana irabikose turamubonye nibaza ko nakazi kenshi nagiye ngerageza kumuhamagara arabantu babimbwiraga bakavuga ati se ko tutakimubona ariko nagerageje kumuhamagara kenshi kandi koko nkabona ko azitirwa n'ibintu byinshi cyane cyane harimo nakazi ariko Imana ishimwe ko tumubonye namahoro umushumba namahoro cyane ndashima Yesu ndabona mukeye ibintu ni sawa yabyo meze neza Ya irubavu se muramenyereye. Ya irubavu turamenyereye. Nguko habona. Ndabona hari na mahumbezi. Hari mahumbezi, hari kirere cyiza, ati mu bihe byiza. Ya twari tugukumbuye pastor. Nange nari bakumbuye. Oya twa tugukumbuye wari waratwanze. Aya ntagara kubanga. Iyo umuntu agize inshingano nyinshi, hari uburenganzira bumwe bugabanuka. Hari inshuti zimwe zimubura. Kandi bako bantu bose. Namavi Imana ari nziza kuko yitabura ariko abantu bo niko bazahora bameze bashobora kubura bazajya bagira igihe ushaka umuntu mu buri kandi ubara n'umuryango wanjye uba warambuze ariko kuba barambuze ntago bivuze ko hari ikintu cyabaye tuba dusengerana yego hanyuma pastor abantu rero batakuzi bakubonye bwa mbere mwatwibwira hanyuma mukanadusengera kugira ngo duhite dukomeze yego kubo duhuye ari ubwa mbere nitwa Emmanuel Wambaje kaba n'umupapa ufite umugisha w'abana abahungu n'abakobwa Imana yampaye kaba nkuru umurimo wo kwamamaza ubutumwa bwiza bwa Yesu Kristo ubwo nkaba ndi gukorera hano igisenyi nkuko wabivuze dutangira abo turi kumwe dabashuhuje bose mbifuriza kugira umugisha w'Imana yego amen mudusengere dukomeze reka dusenge nyakuha Imana yacu nyemera tugushimire ku kuri uyu mwanya mwiza uduhaye gushimira no buryo bwiza bworoshye butumye duhura n'abantu benshi kugira ngo dusangire ibyiringiro byo kujya mu ijuru dusangire umuhamagaro dukomezanye mu rugendo bana natwe twe turi kuganirira hano ariko nabo turi kumwe bari kure hirya no hino nabo waho umugisha kandi uhindure byinshi kubyo twaye dufite nk'ibyifuzo kuko ariwe wumva ibyo usabwa abantu bakabashaka kuza huri kugira ngo ubikemure gushimika ijambo ryawe ari umuti w'indwara zose urakoze Imana mu izina rya Yesu amen amen pastor soreje kukandu keza ijambo ry'Imana ni umuti w'indwara zose buri indwara zose zumva ijambo ry'Imana nk'umuti yego kubera ku imiti yose iva mu by'Imana yaremye
kandi ibintu byose byaremwe n'ijambo ry'Imana. Mpamvu rero ijambo ry'Imana ari umuti indwara zose. Ni ukuvuga ngo umuntu aremwe afite umutima akagira umubiri kagira n'ubugingo. Ijambo ry'Imana riravura rivura hose. Yego. Mpamvu Paulo nake abatesalonike mu rwa mbere arababwira ngo Imana amahoro ibeze rwose. Uko kubeza wabyita no kubakiza rwose. Umwuka ubugingo kweza. Kweza ni clean, cleaninga kugitunganya ikintu kugikora. Ikweze. Burya nawe ari ukweza kuvuga ngo wenda ngo ibyaha bishire n'indwara z'umutima n'umubiri. Ni mpamvu Yesu yapfuye mu mubiri kwagira ngo n'umubiri nawo anawo ucunguri. Yaducunguye rero mu marangamutima, aducungura mu bugingo no mu mubiri ngo Imana amahoro ibeze rwose. Ubwanyu umubiri n'ubugingo birarindwe bitabaho umugayo. Ije kweza rero ireza. Ntabwo yeza kimwe. Umuntu Imana akayeza gatatu. Tweza mu mubiri, mu mwuka no mu bugingo. Ese bura pastor? Bisengira amatsiko. Buriya iyo umuntu akunda kurwaragurika cyane. Ubwo ari kandi ari umukristo. Ibyo bivuze iki? Hari ibyo twita ibigeragezo. Hari indwara ziza ari ibigeragezo bisaba ko umuntu yihangana. Yego. Amenye imbaraga z'Imana. Ntabwo abantu bazi Yesu basonewe ibigeragezo. Yego. Bibiliya iravuga ngo ibyago n'amakuba by'umukiranutsi ni byinshi, umukiza muri byose. Hamwe n'ibitugerageza iducira akanzu. Yego. Ikintu cyose umuntu yaba arimo rero ikingenzi ni ukuba ntacyapfa n'Imana babanye neza. Arakiyereka ikagifataho umwanzuro. Ako ntibivuze ngo uhuye n'ibigeragezo ngo ni cyaho wakoze. Kuko n'abantu Imana bahura n'ingorane, bahura n'amakuba. Ariko Imana ikaba bahafi. Ntabwo rero kurwara ari igihano. Kurwara bibaho, kwambuye umubiri urwara. Imana iradukiza. N'igihe wanarwara akaba ari igare ryawe. Kuresa afite igare rye. Ariko ikintu gikomeye kiruta ibindi ni ukarwara n'ibyiringiro. Ukashobora gukira kandi bibaye no gutaha, twese niyo nzira tuzanyuramo. Hako rero pastor arukubwira ati njyewe iburwayi mbona bwarabaye ubuzima ukabona nta kandi asenga. Buriya ntabwo haba harimo ikibazo. Oya, tacyo. Nta kibazo kiba kirimo kubera ko ashobora kurwara igihe runaka nyuma akazakira. Kandi barahari benshi bagiye bakira. Hari n'igihe umuntu abana n'indwara akaba ari igishakwe, kuko Pawulo yigeze avuga ngo yasengeye igishakwe inshuro eshatu. Imana amubwira ngo ntago igikuraho. Ugasanga buri wese afite ikintu abana nacyo. Ugasanga niwe musaraba we atari uko Imana imwanga ikamurindira muri izo ngorane zose. Hajya Imana itagukura mu kibazo ikakikurindiramo, tunagicumuriremo kandi ukazabaho ubwo ubona amakamba yo kwihangana ku kintu wahuye nacyo. Ko biravuga ngo kwihangana iyo umugerageza namara kwemerwa za ikamba ry'ubugingo. Yego. Ngo ntabwo twakira umuntu rubanza ngo arwaye ngo nicyo yakoze. Ishobora kumukiza cyangwa ntinamukize. Yego. Ariko icyo tuzi ni uko bishoboye. Yego. Ariko se buriya pastor, wenda ibigeragezo byo birambye si ikibazo? Ibigeragezo birambye? Yego. Ni ikibazo kuko ariko ku muntu w'Imana biravuga ngo kubakunda Imana byose bifatanya kuza n'ibyiza. Ntabwo ikibazo kiri mu bigeragezo, kiri ku uburyo ubanye n'Imana mu kigeragezo. Ntabwo ikibazo kiri ku bigeragezo, ahubwo wowe n'Imana mubanye mute muri icyo kibazo uhuye nacyo. Hari ibigeragezo Satani azana kugira ngo ahinyuze kwizera kwacu. Hari n'ibyo Satani azana kugira ngo narangiza Imana imudukize. Hari n'ibyo Satani adutera Imana ashaka kumudukuraho. Urugero ni ukuvuga ngo Abisirayeli bajya i Kanani batakiye Uwiteka. Maze Uwiteka aravuga ngo kuki untakira? Yego. Abanyegiputa ubonye tuzongera kubabona. Kandi bari baherekeje Abisirayeli. Yego. Kugira ngo Imana ibarimbure rero byasaba ko babaherekeza. Wabonaga bagendana urebye inyuma yawe ingabo za Farawo. Yaravuze ngo uyu munsi ngo ndihesha icyubahiro ku magare ya Farawo bamuherekeje. Noneho rero kuki untakira? Hari igihe Imana itubwira ngo byihorere ndakubitira Satani kuri wowe. Simfite uburyo nabivuga, ariko reka nkureke nk'urugero ugiye kwica umubu. Yego. Umubu uri kurya umuntu. Urambwira ngo winyeganyega. Bakakubita umubu ariko ubwo rushye nawe ukarwumva. Hagi Satani rero, Satani Imana imukukubitiraho. Ikamukubita nubwo ubabaye, ariko hari ikintu kikubaho. Satani yumva nyine yagufashe, ariko Imana ikamugukiza. Bibiliya ivuga ngo izamenagurira Satani munsi y'ibirenge byanyu. Niyo mpamvu rero njyewe ibintu bibaye ku muntu w'Imana
abakwiye kumenya ngo kubera iki niki nkwiye kwigamo niki nkwiye gukuramo ku bantu b'Imana ibi babaho bakwiye kumenya impamvu yabyo gusa kugira ngo amenye uko aza kwitwara ariko ubundi ku muntu w'Imana Imana bifite inyungu ku bintu bibaye ku muntu w'Imana hari igiragezo cyiza kije kugarura umuntu wari wararitse inzira y'Imana Imana ikamugaruza ubugwaneza iciye mu yindi mibabaro akahindukirira Imana ufite ubuhamya bwinshi bw'abantu bagiye bavuga ati ne naretse Imana ariko Imana irankubita ndagaruka uzabumva akabenshi basanga cyagiragezo nuko cyari kibi ariko Imana ikoreshinga imuzane yego kuko Dawidi yaravuze muri 23 inshimbo ye n'inkoni n'inkoni nibyo ibyo bimpumuriza inshimbo rero n'inkoni iratandukanye hari ikintu Imana inkoni ni ikintu Imana ikubitisha ibikurwanya ariko inshimbo ye ni ya nkoni yigondoye y'intama iguye mu mwobo itanye barayigarura yego niyo nshimbo burya inshimbo n'inkoni bayigarura okay hari byo Imana yigenezo nkoni zombi yikugaruza niyirwanyisha ibikurwanya igiye kuko uwiteka n'umungeri wanje inshimbo ye n'inkoni ya inkoni ye ibyo bimpumuriza kandi byose kabikora mu rukundo hari umuntu wo uhura n'ikigeragezo Imana ishaka kumugarura kandi benshi hari undi uhura n'ikigeragezo ishaka kumukuza ishaka umwimura mu ntera nta muntu Imana igizamura mu ntera itamucishije mu kizami yego ishaka kuzamura promotion ishaka kuba promoted Imana ishaka kuzamura no kwishuri ntiwaba uri mu wa mbere ngo uje mu wa kabiri ntakeza mukoze yego ikigeragezo n'ikizami rero kiza kukubaza iki ibyo wizera n'ibyo wemera hagera Imana ishaka kukwirata ngo ikuzamure mu ntera ikemera kuhura n'ibikugerageza nacyo kibaho kugira ngo Imana ikuzamure mu ntera ba Daniyeli ziko bambaze guca mu itanura ry'umuriro no mu mwobo ngo Imana irabakuza ariko ibakujije ryari nyuma yo kuva mu mwobo no mu itanura hagedo cha mu itanura twarivamo umwotsi uzaduhumuraho tukazamurwa mu ntera twava mu mwobo w'intare zitaturiye bakavuga ngo Imana ya Daniyeli ari Imana izasengwa ishaka Imana ishaka ari ukuzamura kunyuza ahantu utashakaga ariko ikahakurindira ariko ukahava ubuhamya bwiyubatse niyo mpamvu abantu bahora ntibibagerageza badakwiye gukora icyaha mu kigeragezo kusa rikomeye ni gukora icyaha mu kigeragezo yego wowe nagira inama wese namubwira ngo nugeragezwa ntukore icyaha ntukicira inzira y'ubusamo ntukirwanirire yego nicyo nabwira umuntu ugeragezwa hari n'igihe rero abantu batizera n'Imana nabo batanayizi na gato baba barayinaniye batayumva kugeza igihe bazagerera igihe ibigeragezo bigatuma bava mu kanyimo barukore kanje gusenga kubera ko uriye byavuze ngo nuzi agahinda n'ubwihebe mbuzi byo niringiraga kwa maso yangira humukanda mure manda nyurwa Imana ikoresha ibigeragezo mu buryo bwinshi ariko kandi hari igihe yemera satana akabiguteza ikamwikiraka kambwira ati wowe genda satani yasabikira akacyo kujya guteza umuntu ibigeragezo kwa Yobu niko byagenze Yobu se nduze kuyari yicaye agasanga hari inama yabaye hagati ya satani n'Imana bavuganye yo bakibona yahuye n'ibibazo wamenye bura natwe muri iki gihe bibaho bibaho cyane y'Imana ikwirata ikabufite ushimwa ufite ubuhamya bwiza satani akugirira ishyari akabwira Imana ngo uriya muntu mumpe ngewe mugerageze nange ndebe Imana ikamubwira ngo ugende ubikore ariko ubugingo bwe burarinzwe bibaho rero hari gerageze rero satani atuzanira hari n'ibyo Imana yemera ko tunyuramo ibishaka ibyizaniye Imana igira ngo itugerageze irebe yego hari gihe satani nawe atugerageza kugita iki kuko yagenje Yesu mu butayu yego aka nibyo umuntu yikururira hari ibintu gerageza umuntu yikururira yizanira hari ibintu umuntu yikururira kandi byanditse niyo mpamvu rero tekereza ko tutabitindaho ariko abantu bamenyereye ko Imana ikizabayo mu makuba yabo yose banyuramo ariko pastor buriya mbise nibaza ubwo rero niba ari uko Imana ibintu bya hano mu isi ntabwo ibifata nk'ibintu bibi birenze ikintu buriya gishobora kuba gifite agaciro cyane n'ubugingo imbere y'Imana kubera ko Imana yemerera Satani akazana n'ibyo bintu bika kwirundaho Bibiliya iravuga Yesu uravuze ntugatinya abica umubiri muzatinya abica ubugingo buriya ubugingo bwacu nibwo Yesu yaje kugura nibwo yaguze nibwo yishyuriye kiguze kigorogota cyaje gutuma umuntu uko biri yavuga muri Yohana 3:16 ngo yakunze abari mu isi yego itanga umwana wayo ngo umwizera atarimbuka aho gahabwa ubugingo boraho niyo mpamvu ya Yesu yaje mu isi ariko tukiri muri umubiri yatwemereye kuturinda
yaravuze gusimba kura mwisi ndabarinda umubi ariko turinda nkabara gubugingo hari imbaraga z'Imana turindisha nkabara zarajya mu bwami budashira ariko intego y'itorero intego y'umurokore Imana imuhamagara yamujyanaga mu ijuru yego niba rero utaragerayo uracyagenda ibyo unyuramo byose bikugora gahunda tuzarangiriza urugendo mu ijuru ariko tukiri mu isi duhura n'ibibazo byo mu isi ariko Imana ntago igidusiga ntago Imana duhana okay ariko se pastor ubwo umuntu yabwirwa n'iki ibigeragezo bimujeho ariko biri mu bushake bw'Imana nibitari mu bushake bw'Imana ibiri mu bushake bw'Imana wabwirwa n'iki ibiri mu bushake bw'Imana nibitari mu bushake ubundi ugeragejwe Bibiliya iravuga ngo abagiragizwa niko Petero yandikiye itorero yarebwiye ngo abagiragizwa nkuko Imana ishaka yego nkuko Imana ishaka ishaka babitse umuremyi wabo ubugingo umuremyi wabo kwizerwa ubugingo bwabo bakomeza gukora imirimo myiza no kuvuga ngo ni gute namenye kiragezo kinjeho kive mu bushake bw'Imana yego icyambere n'icyo nakubwiye tugitangira no kubanza kora kubanye n'Imana ukubanye n'Imana ububizi nese umuntu ukabanye n'undi yabiyoberwa yego ukubanye n'Imana ne wumenya ikikubayeho aho giturutse kuberako biri ravuga ngo ibyago n'amakuba by'umukiranutsi ni byinshi yego imukeza muri byose hari ibyo tutamenye aho biturutse n'impamvu kandi muri imbyira ririmbyo 45 umudirimbo zo gushimisha yaravuze ngo mu rugendo sinabimenya byose yego ariko nzi ko nzabimenya ariko icyo nzi nuko ibyo Imana ishaka byo nkwiriye gukora inama natanga rero senkeneye kumenya uko bigenze nkwiye kumenya gusa ngo ntaruhari nabigizemo ibi biri kumbaho sije hano ndi guhanwa yego ntaruhari nabigizemo ku buryo ibi biturutse mu ngaruka z'ibyange nikururiye yego nikururiye ibibazo ariko niba ntacyo upfa n'Imana ntacyo upfa n'abantu ntacyo umutima ugushinja niyo byakuzaho ugimbere y'Imana ugatinyuka uti Imana mpuye n'ingorane yego kuko uzi ko ntacyo umutima ukurega kandi ukikureze ubwira Imana ngo mbabarira shwa kuri kunkangura kugira ngo ngere nkwegere ariko kuri kumenya ngo ese bivuye kwandi aho byava hose ikikomeye so kumenya bivuye cyane igikomeye no kumenya ngo mbanye n'Imana gute icyo umuntu akwiriye kwibaza umunsi kuwundi uko mbanye n'Imana iyo gikomeye okay kuruta ibimbaho n'Yesu ubwato Yesu yararimo ntibwaje mu muraba yego ariko icyo mbibagiye ko Yesu babujyananyemo na babujyananyemo nawe bwa muraba wateye mu bwato na Yesu yararimo ariko icyabanje kuba cyambere ba ntibibutse ko nahari yego bamukanguye bigeze kuri ibigeragezo biza no guhita bihinyuza bituma ubibagirwa ko Yesu mwari kumwe mutangira sho utangira ikintu Yesu muri kumwe wabo numuri abo baye mwinshi ukavuga ati se nawe arahari ndashaka kubwira abantu bose bageragezwa barebe ngo ibyo bintu bikugerageza urebe ko Imana mwari kumwe mutangira urwo rugendo ariko muri yavuze ngo ngiyo turi kumwe n'umukiza wacu atuyobora inzira nziza yego ikintu nge nkeneye kumenya no kumenya ko urugamba runteye Yesu ari mu ruhande rwanjye nta kindi nkeneye kumenya yari mu ruhande rwanjye intambara bariye okay none se pastor ubwo no kuvuga ngo nibigeragezo biturutse kuri satani ubwo nabwo wabibwirwa nuko mubanye ngewe aho bituruka kuko bisho guturuka no kumuvandimwe wawe ntumenye kari we kajya ubona ari umuntu Satani yamukoresheje ariko icyo nshaka kubwira umuntu wese nugeragezwa ntubakora icyaha uzakomeza ukiranuke kuko ibigeragezo biza kukubwira ngo cumura rwana bivemo bigenze gutya ihurere oya ku muntu w'Imana y'ubugeragezo bije icyabanza guhisha cyambere n'ubugingo bwe nibwo abanza kubika yego akarwana intambara akiranuka akambara gukiranuka akagira kwizera atunga ijambo ry'Imana kagira ukuri kandi akavuga ubutumwa mu kigeragezo ku buryo abantu hari igihe Imana iguhindura ikibaho ikintu yigishirizaho abandi yego kajya ivanga umugaragu wanjye Yobu witegereje umugaragu wanjye Yobu Imana igira abantu bayo niyo bageragejwe ibakurikiranira hafi kugira ngo ibyo banyuramo bizakomeza abandi yego Pawulo yavuze ngo ngibyatubayeho ntibyabereye ubutumwa bwiza inkomyi ahubwo ngo byabushyize imbere hari igihe uhura n'ingorane abantu bagutega iminsi bareba ibizakubaho babona Imana iragutabaye kuyavuga ati yatabaye Danyeli simujya mbiririmba burya rero iyo baza kunanirwa iyo bacika intege bakihakana Imana ntituba tubaririmba hajya Imana ishaka yuko uca mu bigeragezo kugira ngo gukomera kwawe kuzakomeze benshi ubuhamya bwawe bwizihanganishe benshi
niyo mpamvu ku muntu w'Imana ibimubaho byose bifite inyungu ibivanamo umusaruro w'igihe kirekire begerezo biragukomeza hari n'igihe bikurinda ubwibone yego hajye wumva mbese ufite ubwibone ugacishwa bugufi bigatuma wiringira Imana yego biragerageza byiza umuntu hajye umuntu abariho atitaye kurejo hazaza atazi kuyanataha yego yakuva atangiye kurwara cyitsi intege ati mane z'ubugingo bwanje yego agatangira gutekereza ko n'ugutabishoboka biratweza bitucisha bugufi bituma twihangana bituma tunasenga hanije usanga abantu benshi gusenga bakabireka barabiretse barabiretse babona baragiragejwe bagasenga ibiri kavuga ngo nza gukina ku mubyimbe byutinya byakugezeho niyo mpamvu rero bigiragezo bifite akamaro ku buzima bwacu no kumuhamagara wacu buri ibigeragezo bifite umumaro mwishi ibizami bifite umumaro ahubwo ni namahirwe no kubona ikigeragezo ahubwo nabyo nandi mahirwe burase wo hari igihe ushobora kubyifuza nta muntu nta mwishuri ifuza ikizami ariko hari igihe bangombwa bakatanga itangazo ry'akazi bakavuga ngo abantu mbere yo gushyira kuguha gushyira kuri tonde rwo bazakurikiza no kwandika bikaba arandi mahirwe ugize yego kukwandika ujya gukora ikizami cy'akazi bihinduka amahirwe nabyo y'Imana igiye kuzamura umuntu mu ntera ibanza kumukoresha ikizami aricyo bita ikigeragezo ndashaka kuvuga yuko rero tudakwiye kuvuga ngo yagezo biza ari akaga yego kuko bibiliya impamvu byita amahirwe bibiliya ivuga ngo hahirwa uwihanganira ibimugerageza yose babanje kumwita umuhirwe hahirwa uwihanganira ibimugerageza nose urumva ko namara kwemerwa haba hari ikamba rigutegereje beka ababonye ubutunzi iyo ugeragezo bije ibigeragezo bije uko byitwaramo biguhindura undi muntu udasanzwe ibyo umuntu byose anyuramo ibyo yanyuzemo ibyo ari kunyuramo ibyo azanyuramo iyo bije abari ibye kandi ku muntu Imana biba bipimye yego Imana ibyo ugiye kunyuramo no kwizera kwawe yasanga bitakwica ikemera ko bikuzaho ariko pastor ko hari igihe usanga abantu wenda umuntu ahuye n'ibigeragezo nk'uko akacika intege akaba yasubira inyuma kuko buriya ntabwo aba yageze ahantu wenda bimurushije imbaraga ibigeragezo bishobora kukurusha imbaraga nyine ariko niyo ucitse intege Imana ikongerera imbaraga nese Yesu we ntageze igitse Imana agiye gusenga umusaraba yawureba akabwira Imana ngo bishoboka umusaraba icyo gikombe kimurenze nese Imana yabimwemereye yamwongereye imbaraga nawe ubona bigeze ahantu byanze saba izindi mbaraga nuvuga ngo ugeze ahantu kumva umutwaro wawe ufite uraremereye saba Yesu agutwaze kuko yusomye muri Yohana 10 muri Matayo 18 ravuga ngo abarushye n'abaremerewe musange mbaruhure mwemere ko abagaragu banjye munyigireho ntabwo Imana itwanga ibigeragezo ntago ari iki ari kutwanga ahubwo ko utageragezwa cyabari ikibazo ubaye ubona nta bigeragezo umenye ngo sinzi ko nubaho tabigira sinzi niba ni umuntu w'Imana wigeze abaho atabifite wamungereka wamubwira uwo wabuze wabaye muri iyi sada ufite ibigeragezo niba Eliya niba Nowa niba Elisa niba Pahuro niba Mose ninde se nta muntu n'umwe bishobora kuba bidasa ako nta n'umwe baho adafite icyo ikintu cyo kwihanganira hanyuma pastor kwa kubonye rero twaje hano abantu wenda ntibaza aho turi ariko nagusuye hano ku gisenyi yego abantu babonye amashusho ngira ngo n'ubu bari kubibona ninzu se waguze ko ndabize wansanze ndi kubaka wansanze muri chance ndi kubaka sinzi urumva mugani nkuko nari ntangiye mbivuga abantu bafite amatsiko yo kumenya hari igihe baba bavuga bati umushumba wacu Imana imuhaye etaje y'igitangaza pastor iyi chance urayitubwira iki ivuze iki yaje ite urakoze cyane aho wansanze ni ku rusengero rwaho nkorera yego hari ya bahita ni kuri ADPR ni paruwasi ya Gisenyi itoro ya Gisenyi niho nkorera dukorera rero mu turere tune karere ka Rubavu karere ka Nyabihu Rutsiro na Ngororero niho amatoro Yesu yashimye ko mbere umushumba abarizwa ako mfite ahantu nkorera umunsi ku munsi hari icyicaro cy'itorero hari itoro nyumbere y'umushumba niho wansanze yego iranzu wambonyere wasanze ndiho rero inzo kwakira abashyitsi wasanze turi kubaka turi mu kwakira abashyitsi gusa abashyitsi
abashitsi yo kwakira abashitsi kobera ko hari ya igisenyi twagize umugisha wo gukora amasengesho buri kwezi buri kwezi yego njya mbibona kandi nyangutumira cyane no tuyafite kuri 25 z'ukwezi kwa 11 kugeza 29 yego tubikoze imyaka rero ine dukora amasengesho buri kwezi icyumuro cyo nyuma gisoza ukwezi dukora amasengesho kandi tuyakora ku buryo nta muntu tubuza gukora akazi kuko tuyakora mu buryo buri online urabize ko tuyatuguha link kugushaho kurikirana natwe turi gusenga ko twabonye ko harimo abatwaye imodoka harimo abari mu kazi twatugira ngo abantu bakore banasenge mpamvu dutanga rero ubundi buryo wakurikirana amasengesho utavuye mu rugo nibwo buryo tubikoramo abantu rero bamwe bajye bagira amatsiko yo kuza kureba aho dusengera bakava mu Burayi bakava muri Amerika bakava ndabafite n'ubu barabizi mfite abavuye muri za Canada abavuye muri Canada twarabagize abavuye muri Amerika abavuye muri Indonesia abavuye mu bihugu bya Afurika ugasangaho kurara haragoranye hari igihe azavuga ngo ninkora vacances nzaga igisenyi hari umuntu aba akumbuye gusenga cyane nk'abanyarwanda abarundi abakongomani hari n'abazungu bagiye baza ugasanga ashaka gusenga yaza rero muri konje afasha y'ukwezi agafata mu kimuru kimwe cyo kuza gusenga iwacu bazaga rero kuri uyu mugi wa gisenyi ni umugi muto udakura kubitewe nuko ugoswe n'imisozi n'ikiyaga ugoswe na goma wenda ku mashusho umuntu ashokora imisozi ariko n'ukuba ko n'umugi muto baza gasanga amahoteli yuzuye ni umugi w'ubukerarugendo bamwe abagenzi benshi cyangwa wenda ukamunani na hoteli bigoye yanahagera nk'umuntu uje gusenga agasanga ntaje kuruhuka yego agasanga gusenga na hoteli yagiyemo hari utubare hari imbyino iki bikamunanira bikaba ngombwa yuko tugira ikibazo cyo kumucumbikira yego dutekereza rero kubaka inzu yo kwakira abashyitsi ariko inzu batse mu buryo bwa hoteli yego atari inzu isanzwe ubunyiro ko ari etage narindiho rero iranzu rero twayitangiye tutagira ifaranga amasengesho sayubatse amasengesho warakora uko twayitangiye twabanje ku Imana ikunda umuntu ufite ikintu gifatika ashaka kuyereka yego urumva impamvu yo gushaka inzu irumvikana impamvu zo dushaka inzu ni impamvu umuntu wese yakumva ngize abashyitsi none abashyitsi baraje yego simfite aho mbaraza kandi bakeneye kuryama bakaruhuka yego ubwo yaba iyo ni impamvu tujya kubaka rero tujye kubaka dusanga dukeneye kubaka inzu igezweho duhabwa ibyangombwa n'inzego zibishinzwe yego iri kuri master plan yaho turi kuyubaka kubaka inzu rero ya etage tuyubatse rero twavuze ngo reka twubake ibyo hasi habanza yego habemo iyo bita maison de passage ubwo namaza abira ari hanze hasi tuteganya ngo hari abantu bajya baza maison de passage nuko ebyiri zo hasi izo hasi zifite ibyumba bibiri na salon bibiri na sala manje salon sala manje zifite amatoilette atatu zifite aho bamesera n'izo ziri moderne n'igikoni uruva harimo kwizine twabikoze nabyo kubera iki hari uza avuga ati ngiye nzasenga mfata imiti ndatwite ndonsa nzangwa gakoma kandi ugasanga arashaka kubikora akeneye kuzana ibikoresho bye akitekera duhita dukoramo amazi abiri yo hasi rero abanza kugira ngo uza gusenga afite regime afata ikintu bimworohere kuba ibikoresho byose biri muri iyo nzu hanyuma hejuru tushyiramo ibyumba noneho hejuru yayo tushyiramo ibyumba 10 noneho icyumba kwacyo dushe toilette icyumba kwacyo hejuru yaho dushyirayo noneho amasare aho abantu bashobora kuwita aho bakwicara baganira bakwicara basangira iyo nzu rero niko imeze ubwo rero twayitangiye mu kwizera turabanza twemeza ko tugiye kuyubaka turayishushanya turangije rero tuyibwira abantu bose kugira ngo iyi nzu yubakwe iyo wabonye rero niko iri kubakwa yubatswe n'abandi nta mwenda tugira nta mwenda wa banki tugira bura nta deni ririho mwenda dufite amafaranga yose yubatse kugera hariya uretse abaterankunga badufashaga n'itoro ryacu rikadufasha DPR naryo ryarahageze ribonye iriya nyubako zidutera inkunga kuko nawe iriya nzu wabonye uhageze wese akumva impamvu y'iyo nzu ntabwo agenda tadusigiye umusanzu nuko byagenze urabona wabonye urugo urabona ko urugo rumeze neza urabona ko ikinze inyuma uba hasigaye tumaze kubaka ibyo bita amafosi sebutike ni ibyobo bifata imyanda turaburamo amazi
no tushaka gushyiramo n'inzugi z'imbere n'amarangi ubundi ubona ko isa nk'irangiye buri rimwe umuriro umuriro hose umuriro urimo ariko ntiragira mu amazi n'amakaro n'amarangi n'inzugi z'imbere yarangira rero ubwo wa mukizu uzajyuza akabukinga kare nzaza mu masengesho agasanga icyuma cye kirahari akabona haryama apana kuvuga mu gitondo nguraje ubanza kubivuga ubwo rero iyo nzu niko twayubatse kandi ikintu gitangaje kuri iyi nzu gituma inubakwa izano ariyo gitangaza cyatumye utangara uhageze kuko uhaheruka ntiyari hari oya njewe nanye nibajije ukuntu yubatse mu inzu z'abarokore nyine abantu bazi ko zitazirangira nababwiye ko impamvu yatumye tuyashyira ni ituma yubakwa duko turi gutekereza uko turi kwifuza turifuza ko umuntu uzajyuza yego uko twifuza tuzatumwishyuza oya pasa ntabwo byakunda birashoboka ubwo so abantu wabonaho bashyira kandi nkubwiye abazamo kari babandi bafite gahunda tuzi uko waje mwishyuza ntabwo yaba ari inzu twakoramo business ya yindi bamwo iri hanze bamutu bari oya impamvu twayubatse ntabwo twayubakiye hotel twayubakiye abantu bose basanzwe twayubakiye abantu b'Imana badusura baje gusenga baje gucumika bavuye kure bakasanga inzu yiyubashye imeze neza irimo ibikosho byose bagacumbikamo wambaza uti sibwo muzakuraho umuriro amazi entretien n'ibindi bikosho byose yego icyo twifuza dutekereza nuko twifuza ko uburyo yubatswe ari nabwo buryo ya abazamo ya washyigikira uwo murimo haba hariho uburyo bwa hariho account y'itorero hariho momo y'itorero noneho nk'uko waje wamara kumva ni umurimo w'Imana kuko nubona ko ni nako ibyangombwa byawe byanditseho ibyangombwa byawe niko byanditseho ibyangombwa babiduha batubaje ngo inzu zakora iki twabwira ko ari inzu ishinzwe ni inzu ya ministeri yo gushyigikira umurimo w'Imana ibyangombwa nuko byanditse niko inzu yanditseho ubwo rero umuntu azajyaza atubwiye ati ngiye nzaza nahagira abona inzu irimo igitanda cyiza inzu nziza cyane atubaza ati se undishyura iki tubwiye tuti rero mu by'ukuri hano ntabwo ducuruza twebwe itorero ntabwo ricuruza yego cyakora wowe washyigikira umurimo w'Imana uko umwami agushoboza tumwereke aho yanyuze ubufasha bwe ako tutagiye kuvuga ngo turishyuza ko tugiye kwishyuza hashokozamo na wa muntu wundi usanzwe uzanyemo n'ibyo tutashakaga ge twatinyaga kikaba kirabaye niyo mpamvu iyo nzu rero itazabura kuzura n'abazayishyikira batazabura kubera yuko ninzi ishinzwe kwakira abantu b'Imana bagana urusengero hanyuma rero ntabwo umuntu azayararamo ngo abure gusiga isabune yumesa abure gusiga umuriro kandi yabaye mu nzu ibyo ni ibintu bisanzwe nuko twifuza ngo cyifuzo cy'itorero nuko twabitekereje hanyuma se pastor uburiya hari abantu rero hano hanze mbona baba bafite umutima wo gukorera Imana ushobora kubyumva akavuga ati wawe kandi koko ni ibintu bitari bimenyerewe ubundi izindi nzu usanga ahubwo n'amashuri y'urusengero ruyubatse ugasanga abantu banitanze ariko bagahita bashyiraho igiciro wa muntu mutoya adashobora ku accessing ugasanga hase hajyaho limit hanyuma urumva ko mwebwe ni byiza ni itandukaniro aho bigereye aho iyi nzu igereye ubona isigaje nk'amafaranga ngaye kugira ngo ibe yuzuye dushobora no kubona umuntu umwe akavuga ati ndumva binkoze ku mutima mu butunzi Imana yampaye reka mbikore birangiye kucyo uruvuze ko icyo mperaho uvuze uti ese abantu ntibashobora kujya baza bitwaje ko iyo nzu nyine ntacyo baka umuntu n'uwari bujye kwishyura handi akavuga ati singigiyeyo urumva azajyaho ubuyobozi bw'itorero ririho rifite imiyoborere hazajyaho uburyo bwo kwakira ibyifuzo by'abashaka kuhaza ibyifuzo by'abashaka urashaka kuhaza urinde uje gukora iki bimeze bite tumuyobore iyo atazanywe n'impamvu zihuje n'icyatumye inzu yubakwa tumubwire ko yajya ahandi k'iyo nzu yagenewe abashyitsi b'itorero bazanywe n'impamvu zituma zitanyuranyije n'igitorero ryemera ubwo niyo mpamvu iyo nzu igomba kuba ifite umwihariko wayo
ubwo rero nishobora kubura abantu nkabo kandi barahari hari umuntu avuga ati nkeneye ahantu narara hatari urusaku hiyubashye hataremwo ibintu bibi ubwo rero abantu iyo nzu ntizigera ibura abantu icyo ngicyo nicyo nzi cya kabiri abitera inkunga ntibazabura kuko azaza ahabwe serivisi aryame asenge narangiza nge ega nabibonye ahantu impamvu nge ibyo ngibyo mbyumva nagiye ahantu mbwira umuntu ashaka kuza gusenga arambira ati ariko nkabanze kafite ikintu nka hoteli yarayubakiye abantu basenga yarayubakiye abantu basenga reka gusenga birimo umurimo cyane nana yarangije ngezeyo ndamubaza ndi se nzakwishyura iki arambira ngo hano ntabwo twishyuza ntabwo ducuruza gusa kubera isuku kenewe nibindi bikenewe kuri iyi nzu wowe washyikira umurimo w'Imana uko umwuka ukumuka kuyobora yego urumva se umwuka yabura ukuntu anyobora maze icyuburumba ahantu noga amazi ashyushye bamu mashuka bayahindura bampa akantu ngeneye mu by'ukuri umuntu ufite usenga afite n'ubwenge bita numva icyo nakora hazaba ariho rero imiyoborere inoze abayobozi bashinzwe kubikurikirana n'uburyo bwashyizweho bwo kujera management y'iyo nzu nibikenerwa n'uburyo ibyashaje bisimburwa itorero rizagenda uko bigenda ariko intego y'itorero yubaka iyo nzu niyo gucumbikira abashyitsi batugana bazanywe n'impamvu zo gushaka Imana iwacu kandi biba buri kwezi nubwo tuvugana amasengesho yabaye twajya kubacumbikishiriza ahandi none rero iyo nzu izadufasha yego nicyo cyatumye muyitekereza nta kindi izadufasha kandi bizaba byiza cyane n'abandi bazabyigiraho hari n'umuntu uvuga ngo oya ngo rwose ngiba ya business ngwaza n'amafaranga ntibibaho bwe ikintu kikuvuye ku mutima njye yamaze kubimenya nayo yoboye korali yubwiye korali ngo buri wese n'umusanzu wa 200 dufasha umuntu ubona umusanzu uremereye akwibwiye umuntu uti dufite umuntu urwaye hari uwakumva muri we yamushyigikira ibyo ko ukabona hano umuntu vote mumbwira ikintu mukeneye abantu bakunda gukorera Imana bibavuye ku mutima kandi umva bizatanga akazi bazahakora amasuku n'abazajya nibikoresho bizakenerwa ariko nabo bazaza ubwo buryo nabwo rega no mu Rwanda hari ibigo bihari bitishyuza ariko nanone umuntu hageze agashyikira umurimo urumaje cyakarutise murabona mubura nk'iki urebye ibyo tubura nibike kuruta ibyo tufite icyo cyambere nta maganya dufite kuko izo nkiri yubona nta mukene wayubaka wapi principe ya mbere twiyemeje kubaka inzi ikomeye kubera ko hano ni mu mitingito duteganya ko mutingito waza umaze akomeye n'ikigo cyitwa Rwanda Housing gishinzwe kureba imyubakire cyarageze kiratangara babona kuko ko inzira ikomeye ku rwego rukomeye twubatse icyo bita forces boutique nibyo bo bifata imyanda yego ubundi abandi bamenyere kubyokesha amatafari ahiye n'amabuye kubakishije beto yubakishije beto ushobora no kwiterura ukayitwara yubatse nk'ikarito kwavuze ngo umutingito w'uko wabaye turi hano reka dukore umwobo wubakishije beto wose n'amafera beto impande zose imenye hasi no hejuru impande zose ku buryo ushobora kwiterura ukayimurira ahandi duteganya keje umutingito uramutse uzunguje idaturika ubwo rero ibyo nimo nkubwira ko n'umwihariko ifite gukomera kubakisha ibikoresho bikomeye imicanga ikomeye abanjeneri bafite ibyangombwa babizi kandi no kwihuta kugira ngo itaba amateka inanirane aho tugeze rwego kugaragara inzira kinze inyuma irakinze ni harimo n'amakadere y'inzugi mu byumba yagezemo amaribuyu twashyiramo inzu nta kintu kiciriritse dushyiramo iyo nzu oya kubera ko nyiriyo nzu turamuzi ntabwo inzu y'Imana bakisha ibintu by'umwanda ni amaribuyu abaza amaribuyu ahenda ubwo rero twashyizemo amakadere kugira ngo dukore amasuku ubu rero urebye amakaro uyashyizemo mbese urebye nka 50 million zinizo zibura miliyoni 50 ya urumva zabyabirangiye ubiriho neza byaba birangiye yabirangiye kuko urumva miliyoni 50 yabigiye mwamazi n'amakaro n'amarangi nizo nzugi ariko icyo gihe yabirangiye itagira ibikoresho ubwo ibitanda hazajyamo ibitanda byiza twebwe cyo twiyemeje nta kintu cy'umwanda kijya ku nzu nta kintu giciriritse kiyijyaho kuko twamaze kumenya ko ni inzu nyirayo n'umukire ntabwo sinshobora kwemera ko hajyaho ikintu cy'umwanda kandi ushaka kubigerageza ngo abibaze azaza ahagere aze umuntu usanzwe izi imyubakire
azaze rebe iyo nzu ni inzu ikomeye ku rwego rutavuguruzwa oro master iri hinyuma abandi bakora oro master z'inkorano kwiyacu niyo mu ruganda nta kintu cyafeke kiba kuri inzu yacu ubwo rero mu byukuri ndo ni 50 zayirangiza yajya mwamazi yajya mwamazi nizo nzugi ariko hatarimo ibitanda hatarimo amashuka hatemo yakwizina iri moderne ese pastor wenda tubaye nkabihuta nka nk'igitanda kimwe ugereranije hari umuntu ushobora kuvuga ati bo njewe wenda reka izo miliyoni 50 kandi n'ukuri hano hari abagabo bafite amafaranga bafite n'umushati bwo gukora ubusa ndabizi ndi nibito cyane ni n'ubwa mbere pastor ntabwo ujye usabiriza oya usabiriza turabizi ntabwo twirwa tubishidikanyaho ntabwo ujye usabiriza ikindi nanahageze hanyuma hari umuntu rero ushobora kuvuga ati bo simfite ayo 50 cyangwa se niyo 50 rekanye bahe cyangwa se akavuga ati wenda igitanda se mu cyumba haba nibura mwateganyije ko haba harimo agaciro kangana iki nange icyo cyuma ngifate ngishyire ngikore urakoze cyane uburyo dukorera Imana hari ikintu cyo namenye abantu bose bagira amafaranga yego bose ntabwo angana ariko bose bari afite icya kabiri Imana ntireba ubwinshi bwa yuzanye yego ahubwo ireba umutima utanganye ikintu ufite iyo nzi zajyamo amatara uguze itara itara nabyo nta kibazo ubwo ndi kintu ukoze yego ushyizemo ikirahuri ubwo ntubukoze ushyizemo urugi ntubukoze ushyizemo amatera n'ukuvuga rero ngo igitanda cyonyine gishobora gutwara miliyoni ndokuvuga ngo icyumba igitanda gusa igitanda cyonyine guze isanda cy'ibihumbi wenda nka 400 na matera ya 100 wenda ya 300 ni urugero bacye amakuvure n'amashuka n'ibindi shobora usanga kitanze kigiye kuri miliyoni imwe kuko inzu ukundi henze tuzajyamo ibintu bikiriritse oya n'abantu izabirimo ni intebe irimo na kameza bivuze ngo ntabwo bisaba ko umuntu atanga ibyo adafite ariko umuntu wese yayikoreraho umugisha washyiramo itara byashoboka yego washyiramo ikirahuri cyashoboka washyiramo urugi rwashoboka ariko kandi n'ubundi geze hano tutaraciye hano ngo tubisabe nuko bimbajije nk'uko hansanze ariko ubundi twebwe ntabwo dufite ikibazo ntabwoba yatangije umurimo mwiza nk'uriya ntushobora kunega kurangira ntabwo yawukora buriya reba n'amafaranga abarokore bubatse iriya nzu tugahabwa umusanzu ufatika akadepe ritoro ryacu ryaduhaye umusanzu ufatika nawo ribonye iyo nzu n'igitekerezo baduhaye amafaranga baduhayemo miliyoni 50 torero aho ni sawa urumva ko ayo ngayo bavugaga rero umuntu umaraza akayaduha urumva twayihawe umunsi umwe buriya iriho miliyoni nka 250 ngereranyije muri aka gahe gato nizo agahe gatoyo nta mwenda tugira umuntu ntawo umuntu araza akavuga ngenzanye simu n'ubu tuvugana shoko n'umuntu bwati ayo makaro muyambi akaza gashyamo makaro cyane uwashobwa ati hari uvuga ati nk'ibirahuri byashyizwemo n'abana abana bo bishuje ku cyumweru ubwabo niho bashyizemo ibirahuri yo ubwo abana bagendaga famiye ikegeranya ikavuga ati idirishya turikinga ubwo abana bagafate bagavuga ati niko tuzatinda ku isi baba bagashyiramo ikirahuri n'umva ukuntu ibintu bimeze ibyo rero ntabwo badufite Imana atangije umuntu uzatuma uzarangira niyo mpamvu wabazaga ngo umuntu ashatse gukora mu bushobozi bwe buke birashoboka ikindi gituma iranze ishoboka rero dukorera mu mucyo amafaranga yose aza aca muri banki andagaca kuri momo n'uwo batumye ayanyuza aho hantu tugira n'icyo bita keso ni akantu twatoboye gatuma umuntu witambukira dufite n'abitambukira akaza akanyuza akafite amadolari ye akaseseka ahantu habugenewe harinzwe muri make bitworoheye cyane gukorera mu mucyo ku buryo ushobora gukora audite ukabona uko byinjiye n'uko byasohotse bituma rero abakristo kundi bateye bazi kugira impano yo kurondora iyo babonye ko umutungo wabo ukoreshwa neza babikora bihuse babishaka kandi siriya gusa tuzubaka iranirange tuzubaka indi tumaze kubona ko bishoboka twaratenye usubwa bwarashize tujye kuzamura indi etaje utwo twamaze kubona iri irangi ubwo iriya tuyabara nk'iri kurangira twaribajije rero hafi yacu ushatse kugura amazi yo kunywa hano nta hantu wayakura nta hantu wakura amazi yo kunywa uri ku rusengero ntiwabona hantu ukura amazi
uvuze uti supermarket iri hehe ntayo twahise tuvuga ngo ubwo tubonye abashyitsi baryama dutekereze ikintu bazakenera bazagikura hafi yabo bitabagoye twakoze undi mushinga wa kabiri rero ubu umushinga uri mu nyigo twamaze gutanga uhabwa inyigo yawo kugira ngo ashake n'ibyangombwa mwe tubaka inzu wa mushyitsi waryamye hahandi twibajije ngo nakenera amazi ayagura he iyo nzu ndicuruza nakenera amazi ayagura kwandi nakenera kandi akagura kwandi duhita dukura umushinga wa kabiri uzaba uri ubucuruzi noneho iyo ni business nyirizina iyo ni business ni inzu zubakwa abantu bakodesha hanyuma ibintu byose umuntu yakenera mu buzima bwa buri munsi ntaje kubireba kure ntaje kureba kure cyane kurusengero rwacu rwakira abantu 1200 cyumweru ushatse rero ikintu ku buryo umuntu yageza gusenga agatahana hano tugira amasambaza kubera ifi dutunze hano hari amafi hari amasambaza uti ngiye gusenga ariko natahana umuneke natahana imbuto natahana inyama hari imyenda y'abageni ku buryo kuri rwa rusengero habe indi nzu ya business yego nituma uyu nguyu uraha waharyamye n'uhaciye nakenera kantu abone hagakura atagiye kuri hafi yacu rero mu kibanza kindi cyo hepfo ko kuri metero ijana uvuye kuri iriya nzu hagiye kuzamuka indi etage zafite nivo enye nayo zabirimo ibikorwa bitandukanye ariko bishinga gutuma itorero ribaho rifite ibikorwa by'umwuka kuko turacyari imitsi ntabwo twagira mu ijuru ako no mu buryo bw'umubiri bitagoranye hari n'ababa bakeneye akazi kuko iyo uzamuye ibikorwa by'iterambere nk'ibyo hari abantu babona akazi n'igihugu kandi kibona itorero aho riri hateye imbere wabonye uri kubona ko hafi y'iyi nzu hari indi hoteli wahabonye ubundi iriya nzu yacu iriya zone iranze irimo ni mu zone y'amahoteli ntukubona inzu imbere yayo nshyashya iriya nayo iruzuye si yacu niyo undi muturanyi nayo isa neza urumva se wakubaka inzu mbi indi imbere yaba hari indi isa kuri kandi uvuga ngo uri umuntu w'imana imana iremye izuba reba ukuntu risa neza iremye ukwezi n'inyenyeri urangije ubaka ibintu by'umwanda bigwa ukavuga ngo ni imana ukorera ariko njyewe ntabwo nkorera imana imeze gutyo mpamvu nabwiye abafundi ngo sinzabona umwanda kuri iyi nzu sinkeneye kubona ikintu cy'umwanda ni ibintu biri simati byiza gusa bisa neza ku buryo uzajya ujya ahantu hose ukavuga uti naryamye ahantu heza igitanda cyiza serivisi nziza ubwo niyo nzu tuzubaka izavuga ubutumwa tuzacuruza tutakeneye kunguka cyane tukeneye tuvuga ngo nihe wabona ikintu cyiza badahenda cyuzuye ni kuri ADEPR Gisenyi ni umushinga turi gukora uzavuga Yesu ukavamo inyungu ariko inyungu zamamaza Kristo yego hanyuma pastor umuntu rero washaka kugira icyo akoze ku murimo w'Imana arabikora ate umuntu abishaka rero aramutse abishatse twamuha konte y'inyubako iba muri Beka yego Beka naho tubitsa amafaranga y'inyubako cyangwa tukamuha momo pay kubakoresha iyo system akanyuzaho inkunga ye icyo gihe rero umva nabiguha hanyuma ukabinyuzaho ndaza kubiguha n'ubu se ntiwabivuga past nabivuga ariko nuko naje ntabyiteguye nakubwiye ko ngewe ntarinzi ko mubyo nabwiye ko mubyo nta sinarinzi kubimbaza nuko nsanze ndi kubaka ariko ndaza kuguha aho wakenera gushyigikira iyo nyubako niyo mirimo aho yabinyuza ariko ibuke ko wasanze dufite indi shansi ye uzi ko wasanze no mu rusengero mu rusengero naho wambunye ni gukora se buriya rero iriya nzu ubundi iriya nzu wabonye yari kubera arangiye nukubera ikibazo cyabaye urabona muri iki gihe nyine cyo gukora kurwanya urusaku mu by'ukuri wongere wumve iki ugitekerezeho iyo nzu niyo gucumbikira umushyitsi ituranye n'urusengero none niba zaba ari gusenga hari umuntu waje akeneye kuruhuka bizagenda bite duhita tujya gukora icyo bita sound proof rwa rusengero kugira ngo abarurimo basenge ariko n'uri hanze yarwo batamubangamiye kuko ashobora kuba aryamye aruhutse impamvu twahise tubikora byombi ubwo impamvu ubona bituvunnye turi kuba ku rusengero urabona ukuntu rumeze reba iyi parafu sinzi niba ahandi urayibona rwose niba ari ahandi wayibonye uzambwire tugiye gukora urusengero rwa Gisenyi ruzaba ari studio ku buryo abantu bazajya bakora urugendo shuri baje Gisenyi kureba studio urusengero rurimo amatapi rurimo intebe nziza rurimo sound proof nziza
ku buryo urugeramo kumva Imana uko ndi kurutekereza rero nabonye ari intebe zizinga ubwazo ukabona bya bindi abantu bajyaga baterura intebe cyangwa kujya gukoropa ukabona ukabona nyine bisa wenda kunama mu ntebe ziteyemo zitakaho ibyo ngibyo nabo tuzashyira mu intebe bakanda kuri buto zikizinga ku rukuta zikijyana ku gikuta zose zose zikijyanayo hanyuma ukora isuka akayikora yarangiza zikagaruka zikagaruka ibyo ni ibyo tushaka gukora ikindi rero kitari kigiye kwambara rusenge tujye gukora rero hari igihe ajya bibwira umuntu akanseka yibagiwe nyiri rusengero njenge nibaza pastor bira bintu nubwa mbere ni gute abantu bahuza imana imana nibyo bakora inzu ni y'imana abarimo nabantu bayo yaravuze ngo ifeza neza habone ibyanjye njya kubabarira imana nyishaka hiki nayibwi ibintu binini harakari karuje utamenye ko ari urusengero rwacu rwa gisenyi ako se pastor utarakambwiye ko nabonye intebe zirizinga pe njye uko nabibonye mwabikoze nyine kuri pura yacu intebe zirizinga zikagenda zikiyomeka kugikuta kurukuta yego no ese kugira ngo umuntu yicare hariya hejuru ubwo naho ninzira biba byizinganye yego buriya biriya wabonye yo urusengero barwicayemo nyine baricara bagaterana bagataha harimo ama escalier ajya umuntu wese yicara ariko bagiye gukora amasuku kuko zikeneye gukorerwa entretien nziza hari amabuto bakanda za ntebe zikizinga zonyine zikijyana ku rukuta zikaba nk'urukuta zikegerayo zizinga zinza wonye ikintu bimeze hanyuma bigatuma ukora isuku bitamugora babyumvise ibyo rero rindira uzaze twamaze kubishyiramo ariko twegwe ndushobora kwaka Imana ibintu bito nese pasta muzabigurira iburayi hano mu Rwanda ko ntawo ndabiri tuzakora komande yayo bizaza iburayi se uko ko biri kose cyekari we nari nko mu bushinwa urumva mushusho ukora komande bakagukorera ibyuma bikaza bikoze bashobora n'umutekinisiye akaza kubikora ushobora kuza n'ibira byuma mukaza n'umuntu uza kubyestaramo twa dufite groupe hydrogène nayo narayitumije natumije groupe hydrogène harantu hari bitaro bari kubaka ibitaro uri kubyo bakana mu Kristo wacu yatumye groupe ziya ziyatsa moteri direct ku buryo murutabura ugo rusengero kundusha kurukora rero nubwo ari rutoya turateganya kuzakora rusengero runini cyane ariko ruriya mu gihe tukirufite tujya kuba turukoreramo ariko uva kandi ukeza akazaba karimo rusengero ariko nshaka kukubwira ntagaza aba rusengero mbera byombi wari kuberamwe ibitaramo n'ibiki mbese ngo ubone habiremwe ibindi bintu bitari rusengero hazajya aho hateguye haba hazaba harimo isuku nyinshi uzajya winjiramo n'uwinjiramo gusa ujye gusenga wuzure umwuka wera uzaba westayemo n'umukuza burimo uti gute tuzarusengera ku rwego n'umuntu uhageze uzi ko hari igihe ugera ahantu urebe ikuntu hasa kumva hari ikintu gishyiye mu bitekerezo byawe uzajya uhagera ubona ari aho gusengerwa upfuka musenge no kumanywa nta muntu uhari hazajya haza abantu baza no mu minsi y'imibyizi nta n'umuntu uhari binjiremo gusa kubera ukuntu rutatse bapfukama imbere y'imana bagirire neza nta n'umuntu uhari ibyo dushaka kuzakora hari usa nk'insengero nyine ari nk'ahantu birirwa banyura bigendera ameze nko mu kabare ntabwo ariko bizaba bimeze ubwo rero nabyo wabonye rero ko twebwe ntidufite kwizera ibintu bitoya ngewe sinemerewe n'amatangazo nabonye ntabyo gusoma amatangazo kwa kundi nabonye hari ahantu habiri hamwe hasi n'ahandi hejuru amatangazo ntabwo nzajya nsoma amatangazo musangazo w'icyumweru azaba ari kuzenguruka ku nkuta haza harimo n'ibyuma birimo apana guterura hari guterura ibyuma oya oya bizaba birimo biri fix birimo ifix bibamo indani nta kavuyo kaza kari mu rwo rusengero uzajya uzamo ibintu byose bikoze umva rero ngiye nemere kuvuga ibintu binini koko n'Imana aremye izuba n'ukwezi niyo nyiriro rusengero ntago nayibabarira ngo nyibwire ngo nyorohereze nta kibazo ifite nta mbabazi yanyatse ese mwarabivuganye ikwemerera ko nayo izabikoraho none se iriya nzu twakweretse yarahabaga se iriya wabonye none se ari hari none se iriya ntiyahabaga buriya umuntu wizera agera ku rwego rwo kwatura ibintu yumva ashaka
nukuvuga impamvu mbikubwiye Imana ije nijoro ikaza nkuko yasanze Salomo ku musozi ikamaze ngeza ku rusengero urumva ko ngize cyo nshaka ndakize imbaje nkugirire nde ibyo kwibwira ndabifite ntabwo ndi gutera waraza okay reka tubyizere kandi ko ku Imana ishobora byose kandi pasti Imana igushyigikire njye w'ikintu mfite amatsiko ni kimwe mbo icyo nabonye cyo biriya byo guca amatangazo byo namaze kubona ko 50% kuko sambwe ibona handi birashoboka kubera ko narebye n'ukuntu mwabyubatsemo mbona birashoboka biriya birashoboka ariko ikintu ntegereje ni intebe ntegerezanyije amatsi ni ziriya ntebe uburyo nabonye bigenda bikiyomeka ku gikuta yego ukongera ugakanda bikagaruka biroroshye cyane bura ntibe naremereye ibyuma bikoze mwazira ntebe ntago biremereye ntago ari ibyuma biremereye wowe rindira zikazingura zirizingura zikizinga ni ibintu bito yakora mugani biranashobora nange sinari nzi ko ubwo abantu bazaje baza kuberebira iwacu niba ntahandi biba bazibaza kuberebira iwacu oya hari ninzu nzi hani Kigali zaje bari kubaka ibintu byose ubibwira namarido ukayabwira kizinga ikintu cyose aya makamera ntiyabagaho wapi amafone tugendana ntiyabagaho barabanje barabitekereza ni gute umuntu hamagara umuntu ari kuri n'eso ntuhamagara umuntu muri Amerika ese Amerika vuba uzi bimere tubere bihari ntuzi umuntu wafaranga kuri fone akakugeraho kugize birasi bito intebe zizinga zikizingura imaze imyaka bikora okay hanyuma Imana ibashyigikire cyane irabishaka ifitemo inyungu ko ibintu inzu y'Imana uyigeramo ukabona Imana ihawe icyubahiro yego